Ouattara ariko Ouattara ntabwo ntarakira. aragaruka, ntabwo arakira. Ariko se yo ni malariya basigaye bayirwara iminsi 3. Ntangiye gutekereza ko Ouattara atarwaye Ntabwo malariya. ari malariya. Ntabwo ari malariya. Nta muntu ukirwara malariya y'iminsi irenze 3. Ni iki? Coartem. Uzi ko ibyumweru bigiye Ni iki? gushira ari bibiri. Imiti isigaye ikora iminsi 3 Ni iki? kariya malariya. Ibyumweru bigiye gushira ari Na kiriya bibiri. baguha ku bitaro. None Kiriya se ni malariya ku bitaro. Ni iki nyine? Ni iminsi 3 baguha kiriya iminsi 3. Reka Oya, ibyo byose tuvuge ko nibura ari Ntabwo ari ibiri. Umukinnyi ntabwo ari kimwe nawe. Oya. Gusubira Ahubwo mu nibo bakira kibuga akenera igihe cyo kurekipera. Ashobora kudasubira mu kibuga ngo akine, ariko ntabwo wamara ibyumweru 2 urwaye Ese malariya yasubiramo utarasubira mu gukora myitozo. imyitozo? Ntabwo wamara ibyumweru 2 utarasubira mu myitozo urwaye malariya. Imyitozo iravunana kurusha match. Gusa Ouattara bambwiye amakuru ko ngo bajya mu Tanzania. Bajya Tanzania, Ouattara ngo yagiye afite umuriro, ameze nabi, ntiyabivuga. Match ya mbere murabizi ko yabigiye yayikinnye, sibyo? Si bamukuyemo harya? Yarakinye, yanafasha Togi gutsinda. Bamukuyemo. Umuntu yambwiye ko ngo bamusubije, bamujyanye muri vestiaire, bahita bamujyana ku bitaro. Ngo bamujyanye ameze nk'indembe, bamujyanye ku ngobyi ameze nk'indembe kabisa. Yarafentinze, ni nko gufentinga nyine, yacitse intege, araremba, yarembeye ku kibuga. Niko niyo makuru bambwiye. Ariko kumbwira ko umuntu yarwara malariya ibyumweru 2 Ntabwo bibaho. yaragiye kwivuriza i Kanombe. None se Mushaka amakuru neza. Yaba ari umwe mu bo za nkumi zarwaniye nabonye Izo nawe izo gahunda zijyamo, aba ariho dushakira. Barabita inkumi. Eh? Barabita inkumi. Ubundi Inkumi. Eh? Hari Inkumi da. hari inkuru ubona Ariko nahise ubu mwiyemeje pe kuza mu mupira mutagenzwa n'akantu. Mwiyemeje Eh? kunshyiramo. Si abakobwa bagenzi bawe. Kunshyiramo. Bimeze bite? Njyewe Si ntaho mpuriye abakobwa n'ibiguruka. bagenzi bawe. Mukomeje gutungwa Se nahise aho agatoki. uburyo mbona ukunda abakinnyi, uba wambaye utuntu tw'utujezi tw'abasahabo n'ibiki. Wowe buriya ntabwo wowe uri shyashya. Wenda tuvuge ko wowe wikundira wenda None se abakina hanze. wowe nta jezi wambara? Njye nambara Yambara jezi. jezi. None se uragira ngo sinzambare jezi kubera iki se? Nyine icyo mbaza ni uko wenda wowe classe yawe uri hejuru, uzamukira ku bakinire, donc bakina i Burayi cyangwa ubutagatifu. Ariko mana yanjye sha Lorenzo, kuri iyo masengesho. Njyewe nkunda abakinnyi, nkunda siporo, nkunda Ukunda abakinnyi abasportifu, kinyamupira. Kinyamupira. Ariko ibindi byose sinshobora no gushaka umukinnyi, sinanakundana nawe. Oya, Ntibishoboka. Niyo waba uri tuyikosore. umutoza. Oya, Oya. oya, uretse Ntabwo Nayisa, nkosora. Nayisa, Nayisa, hagati niba ari- Nayisa, Oya, uretse gatoya. sinshobora. Nayisa. Sinshobora. Nayisa. Ntabwo bishoboka. Buretse gato. Oya. Ntiyanakundana Uretse gato. nawe. Ntushobora gukundana n'umukinnyi. Idrissa Kouyaté yitwa. Uretse gatoya. Idrissa Kouyaté who? Hano. Who is? Who is? Ngo barwanye. Lorenzo. Reba ifoto iri hariya. Ah, okay, reka nkubwire ikintu utari uzi. Magnifique nawe ariyenza. Ngo reba akivuga ngo sina akizamura gato. None se ikibazo ni ikihe? Upende. Upende usipende. Wa muriro udasanzwe ushobora kuba ari aho uturuka. Oya. Ah. Yaba yararwaye mbere. Ariko Nayisa Ariko aritonda, aritonda. Niba muri kubivuga gutyo, njyewe ukuntu mbyumva, si ikibazo Ariko se kuba ubundi umuntu mu bakundira iki? Mbona basa nabi, mbona Abakize. Bande se bakunda abandi? Abakinnyi Kunyumvira mbona Karenzi. bada Ese amafaranga abakinnyi bafite, amafaranga Ariko abakinnyi bafite, amafaranga baba bashaka. Uretse 16 kubivugira. Pro ayigutumiriza mu minota 3 mukivugana na Nayisa aba yayimaze ku N'abo barushibura Sha, iyi bagutumiza. mfite narayiguriye. Ushobora kugura iPhone. Ushobora afite iki? Ariko none se buretse Ushobora kugura gatoya. iPhone. Njyewe navuganye na Mutangazaji. Abanyamakuru. Bose buriya ntibababeshyera. Njyewe Mutangazaji mitore yahamagaye. Bababeshyera. Azimpaho kuko njye ikintu nibazaga kuva ejo, kuko urumva tuvuga ahantu byaturutse, njye nabazaga Mutangazaji inkuru ko navuye muri stade nsohokeye kuri uriya muryango wa vestiaire nyuma ya match ya Rayon, iyo scénario yo kurwana n'ivunika rya Kouyaté ngo ko ariho byabereye, ko ntabibonye hari nuko nasohotse mbere. Njye ntabwo nagiye muri press conference, nasohotse nihuta cyane ngiye kwirebera match. Hari match ye harya ra, hari match ikomeye, ndumva match ya Man City, sinibuka match yari hari twari tugiye kureba. No uribuka ko kuwa gatandatu match iba yari Man U na Chelsea. Man U na Chelsea. Zabaye n'ubundi turi kuri stade. Ariko mbabarire, izo nkuru ntitunazitinda. Ntabwo Hari match twari tugiye kureba. Muziceho rwose Nongera gatoya. abashije. Kubera iki? Mutaziha agaciro. Wa, zitanga. Ndetse si inkuru Nanjye ya rwose ndi Njye kumwe na nibarizaga Karenzi. nibarizaga Ndi kumwe na nibarizaga Karenzi. Kouyaté yavunitse gute. No barambwira ngo Kouyaté ngo hari umukobwa umwe. Muri abakobwa baba muri media, baba creators, baba content creators bo muri sports creators, ngo nyine ukwenga Ubise neza ntibakanasebye umwuga Ukwenga kwengana na Kuyate. Bitwa abanyamakuru kandi atari abanyamakuru, baba Ukwenga baje kwengana na Kuyate. N'aba Noneho ngo abakobwa babiri ngo barwanira hanze, barwanye Kuyate kuko harimo nguwe Kuyate arakwepa ngo batamubona akabiseberamo. Kuyate muri uko gukwepa nibwo yahise agwa mu muferege. Byose byabereye rimwe, Izo byabereye script ko mbona bakubeshye, Lorenzo. Ngo byabereye Reka nguhe none amakuru y'ibyabereye Nyamirambo ari Ruriyo, bareke no kubeshyera umukinnyi. Abo bakobwa babiri barashwanye, nibyo barashwanye, ariko bapfuye iki? Umwe muri bagenzi be, umwe yabwiye undi, aramubwira ati bari bagiranye understanding, umwe akunda APR undi agakunda Rayon Sport. Baravugana gutyo, baba batizingana nyine, barashwana. Umwe abwira undi ko ari we urogera Rayon. Ngo Ati ni we urogera Rayon. Ni umufeyeri. Ni umufeyeri wa Rayon. Ngo ntabwo yabimubwiye direct, ahubwo ngo muri Tanzania Nyine Umva ko Oye, buretse ko wabanje kuvuga ibya Kuyate, kuki utabitubwiye ngo bivuge rero? Urabizi, wibeshye Abanyarwanda Abantu rero. bafite amakuru, reka Wibeshye twicare. Abanyarwanda ngo reka nguhe ijambo, banze uvuge, wibeshye. Muvuga abo babiri ntimurengeho ibyo bavuga n'abashwanye. Oya, ibyo bavuze kuko aribyo birimo binini. Ngo muri Tanzania Tugeze amatwi. Oya, buretse guhera Tanzania. Icyo ushaka. We muretse. Muvuga abo babiri ntimurenzeho irindi Kubera zina. iki se? Oya. Oya, nta zina turenzaho. Nta Ariko zina nyine biravugwa. ntakumvamo. Reka buretse gato, Karenze. Rega hano mbikubwira, Karenze, sibyo? Oya, kubera ko Kuba ibyo buretse. bintu ntago No. None se ntibyavuzwe abantu babyumva? Biraciriritse, oya. Ntawe tuvuga mu izina, humura. We kumira ko hatagira uvugwa mu izina. Rwose. Ibyo byo turabikwemereye, ariko Rayon umufana wa Rayon n'umufana wa N'umufana wa Rayon n'umufana wa APR barashwanye. Abo ba content creator, umwe abwira undi ko ari we mufeyeri wa Rayon, ko ari we urogera Rayon. Undi aramubwira ati aka kanya ukuze bingana iki? Uyu muntu ndamuzimiza gute? Ko aka kanya ukuze bingana ute nyuma yo gutwarwa n'umwe mu bantu bo muri APR Tanzania, mukajya kubana Amaye. igihe ikipe yari muri CECAFA tudashaka kugarukaho? Uwo muntu reka tumuzimize, ariko n'umwe mu bari mu N'akazi akora. N'akazi akora. Kubera inshingano. Kubera inshingano, reka wenda twe kubyinjiramo. Ariko bana yanjye. Ni naho induru yabereye. Akimara kuvuga iryo zina, abantu bari bose bari aho, yabivuze Yabivuze cyane. cyane, yabivuze ari nk'abantu nka 20, 30. Uranshinja kuba umuferi wa Rayon, Uranshinja kuba umufeyeri wa Rayon mu gihe ujyanwa ujyanwa n'umwe mu bantu turi kuzimiza wo muri APR bo muri APR muri Tanzania. Muri Tanzania, utagiye nk'umunyamakuru, ugiye kubana nawe, Ugiye kumumara irungu. ugiye kumumara irungu, warangiza ukaza kumbwira ibyo, izo nonsense. Naho induru yaviriye abantu urumva kuhita uvuga umuntu public ari gutyo. Noneho uwabwiraga undi we yamuvuze mu izina, yongeraho n'akazi. Nyine akantu ko muri Tanzania rero yazanyemo nuko ngo nkuko nge nazahawe na Mutangazaji, ngo uwo wagiye muri Tanzania ngo yazengurutse abakinnyi ba APR. Wagiye muri Tanzania nukunda APR nyine. Yazengurutse abakinnyi ba APR, abitwa ba Pierre, abitwa ba Dauda, ababwira ngo uriya mukobwa w'umureyo, kuko urumva baziranyeho ko baba mu bakinnyi nyine, ati mujye mumwirinda cyane, ngo iyo musuhuje, ngo niyo mukozeho mu kiganza, ngo ni umuferi cyane, ngo anarogera Rayon, ngo ku buryo ngo afite ngo hari uburozi bwitwa umukunde. Urumva? Ngo bisiga mu ntoki, ngo ku buryo ngusuhuje uri umukobwa nyine unkurikira. Urumva ngo aramubwira ati mujye mumwirinda, uzahura nawe gato kumwigobotora bizakunanira. Bageze i Kigali rero, umukinnyi wa mbere abibwira uyu mukobwa ukunda Rayon, umukinnyi wa kabiri abibwira uyu mukobwa kumurera, aravuga ati nibyo, ati ubwo yantenje n'abakinnyi bose babwira ko ndoga, ko ngira donc feye kinyamupira. Niho haturutse baragiye, donc umwe uyu w'umure yarwara uyu wo muri APR, bahuriye kuri stade rero, nawe urabyumva, bimwe by'abagore nibyo batangiye ngo wamvuze ibiki? Byari umuriro. Wamvuze ibiki? Wagiye ubwira abakinnyi ngo iki? Ariko Kuko abakinnyi rero babibwiye. Njye si icyo sinabigeraho cyane, ahubwo n'ibyo baba bakoze n'ibyo baba barimo. Si ngombwa ko bajya, kuko nk'uwo muntu wo muri APR nibyo mba mbungabunga isura ye, kugaruka mu matiku nk'aya akazi akora si ibintu rwose, bajye bagira baniyubahe. Ariko nta nubwo wabihagararaho, kuba yabivuze uriya ntibivuze ko ari ukuri. No kugira ngo no kubivuga kubera n'uwo mujinya n'iki wenda n'uwo muhaye muri kurumva nawe yari aturikije ibintu atari ukuri, itangazamakuru ryayifatiraho rikabisesengura, wa muntu badraginze ugasanga izina rye rirangiritse, kandi wenda ari umuntu uri innocent cyane rwose, nubwo utanabihakana ko byaba. Ubwo rero nibyo nta. Ubwo rero Kuyate rero nese Kuyate nyine urumva ni script, ariko izi script ntabwo zirazi ya Lorenzo wazamo gute nyine nge bambwiye azamo kugira ngo azimize isura y'uwo muntu we, script ihindukire kuri Kuyate iriya izime. Ntabwo ubyumva se? Kuyate bariyeranja bakamushyiramo, kuko Kuyate navugwa birahuzwa na Kuyate, hari n'indi sura bashaka kurengera. Ko nyine reka uyu munsi tumugirire impuhwe. Next time abakobwa bashobora guterana amagambo nibisanzwe.